None bya besto na bestie, imikino ikomeje kuvamo imico cambuano cyangwa se imibundano. Ngo Titi yaba yaramucacangishije indende akayishyitsa mu nda. So banyarwanda, banyarwandakazi, dore nguyu rwose Nyambo, ewana bamukoreye show ya kasamutwe. Ni agatangaza ibintu urabona yuko bitakiri amagambo, bitakiri besto na bestie. Uyu ni Titi muri kureba, uyu ni Titi rwose, akaboko ni aka Titi. Ibintu ngo yabikuye mu magambo, ngo amagambo yashize ivuga, ngo akasamutwe ngo agiye kumurongora, n'ubundi bari barabivuze ko atazarongora. Igitego natsinze abandi, oh. Bikaba byahinduye isura. Ibyo Kevin Kade yavugaga kera ni mu nda mu nda, abo bitashyitse mu nda twatangiye kubabona bari kwigaragambya. Jackie na Micky ibyabo ngo byabaye akasamutwe, ngo Regis n'umugabo wa Jackie mu nda byaranze. None Titi ngo agiye kubishyira ku mugaragaro, imikino y'injangwe n'imbeba yayivuyemo uducenga tugiye dutandukanye, turimo turagenda tuvamo bashyira ukuri ahagaragara. Abanyarwanda batangiye gusobanukirwa ninde ninde. Ya mikino ya sinzungize yose bayivuyemo, barimo barashora urufito, ngo agiye kumurongora rubanda rwose rureba. Nk'uko byanditswe mu gitabo ngo Titi Brown azatwara umwana mwiza ikibasumba muri showbiz amwegukane. Ba Papa Sava bayirambyemo na ba Rocky n'abandi bose na ba Kadafi bose ngo bazitwarira ibigufwa. Yewe ngo nta n'akeza bazatwara, ni ibigufwa bazasimbukana gusa. Ibyana byiza abana bato bazabyegukana. Ngo ba muzehe bazitwarira ibigufwa bajye kugundagurana nabyo. Si ukubara inkuru cyangwa si ugukabya, si ukubeshya, biragaragara yuko ibintu bya Titi na Nyambo bishobora kuba bifite gahunda, kuko ukuntu noneho bari kwakitinga muri kino gihe biragaragaza yuko bano bahungu, uyu muhungu ashobora kuba afite gahunda yo kuba yarongora uyu mukobwa, kuko mu minsi ishize ngira ngo niba mubyibuka babanje kujya kwiyerekana. Nyambo yajyanye Titi iwabo Kibungo aramujyana rwose aramwerekana. Ubwo urumva rero yuko abantu benshi bari bari kuvuga yuko bari no gupanga ubukwe. Urumva rero yuko ibintu biri kugenda bigira ahandi hantu bigera, bigira indi ntambwe byinjiramo, kandi intambwe ifite gahunda. Ariko ni na byiza cyane kuba abana abajene nk'aba bagira bakora ubukwe cyangwa barongorana, bagatanga urugero rwiza. Ureke ba Papa Sava bande bose, bariya bose bazajya baza babashinguranemo utwana twiza, basigare basamye. Sinzi ukuntu ibintu bimeze, ariko nyine ni abantu bakuru.